njyewe madame agiye nashaka undi. Njyewe ntabwo ndi umuntu uvuga ngo divorce zose ni icyaha. Sindi uwo yarangara bati bari gukoresha imyuka ya Nigeria nubwo nta mana yantumye kuba denonce. Kandi ubwo kubita bintu nyese nanabikora. Ariko reka nkubwire bari gukoresha imyuka y'ikuzimu my friend. Yes, reka twongeye tubahe ikaze tubifurize amahoro y'Imana ahandi hose muherereye. Niba ari mu gitondo reka twizere ko uyu munsi uribuze kuba mwiza, niba ni mugoroba twizeye ko muribuze kugira ijoro ryiza. Niba ukimara kubona ino video kanda kuri like, ukande kuri comment usiga mu gitekerezo cyawe, hanyuma ukande kuri subscribe niba utarayikora, ukande ukazogera kugira ngo amakuru yose tugushyiraho uzajye uwa mbere mu kuyabona. Hanyuma rero kanda kuri share usangize n'abandi inshuti abavandimwe bo musenga nabo mubana kugira ngo nabo babashe guhembuka, babashe kumenya ukuri. Uyu munsi rero turi kumwe n'umukozi w'Imana Apotre Mutabazi. Iyi ni DNA Ministries TV. Ngiye tugarukanye uyu munsi nitwa Vitali. None umuhanuzi w'umwana yambonye ahita abona yuko ngiye gukora ubukwe. Uzi impamvu ayibonye gutyo? Hari umwuka ushaka kundwanya umbaho nanjye njya mbibona yo senga kugira ngo kubw'impamvu zitandukanye mbe nakora ubundi bukwe. Reka mbwiye Dani njye sindi mwadepe. Sinanjye wanditse ibyo bizera. Njyewe madame agiye nashaka undi. Njyewe ntabwo ndi umuntu uvuga ngo divorce zose ni icyaha. Sindi uwo kandi ngiye nkunda kuvugiraho. Ndabiza abantu ko bizera wenda hari n'uwari watangiye kunkunda yavuga ngo yanyangira ibi. Sinjya indwara intambara kugira ngo abantu banyemere cyangwa bankunde. Sindakora divorce sindanabyifuza ariko sindi umuntu wahagarara ku gakanu yuko umuntu wese wayikoze ngo mvuge ngo Imana izakunigasha ngo nuko ngo bakakureka kajya kuri imbe warayikoze none se nimba arakoze divorce akamureka kajya ku ruhimbi wowe nuko ufite urugo wubatse ariko wenda mu kwezi ukajya winyabya gatatu nturujya twagiye twemerana ko Yesu yatanze ubuntu bw'Imana ngo tumwegere tukareka guconshomera. Uvuza akantu aho ngaho ntabwo ndi buvuga umuntu umwe mu bashumba rwose wavuze ko umuntu wakoze divorce ko atazajya mu ijuru byarangiye azaribuka. Kuko Imana yanegetse kwemerana uwo mushumba yabivuze afite ubujiji bwo muri dogere ariko rwego rwo hejuru ariko nta kundi nuko abyumva ni nuko Bibiliya soma ibimwere ariko iyo Bibiliya soma nanjye nayisoma nkamwereka aho rwose mu byukuri simba bivuze ngo nyamara umuntu yaraje arambwira kuko arazi ko ntajya ndwanya divorce ngo areka poso ngo ndumva ruriya rwongeye kuruvamo ntumva ushaka kuruvamo ati ndumva nshaka kuruvamo noya ni rwose uruvemo nareka dusenga Imana tuyibaze ngo ya poso ngo wiyibaza ngo ndabizi byansubiza ndagufasha rero ibyo yagusubiza ubimenye ute tutarayibaza. Arambwira ngo hari igihe nigeze nyibaza arambwira ngo nindugumemo ni nk'umugisha wanjye ndagufasha rero wagira ngo njyewe Apotre mvuguruza iki Imana yakuvuze neza wizeye ko ari ukuri. So mu byukuri urugo ni ikintu nubaha naho byaba bitukura tukutuku ntuzaruve mutabajije Imana. So mu byukuri rero icyo nari mbivugiye iki nari mbivugiye wenda kuvuga ngo abantu bemerane abantu kandi ikindi dusome Bibiliya abantu numva ibyo wigisha numva icyamfasha muri byo si ngombwa ko biba byose nuriya numva icyamfasha mu byo avuga si ngombwa ko byaba byose. Hari umwuka rero ndwanya watuma nshaka bwa kabiri umbonekaho yose nze ndabubona nkawurwanya ukawurwanya ukawurwanya. Hari n'igihe ngewe nigeze hari ukuntu ndi umuntu wumvise ijambo divorce nk'inshuro wenda hagati y'ijana na 300 ku rugo rwawe. Wowe uryumva mu kanwa k'umudamu wawe ugataha maze iminsi 3 udahaha wari wagiye guhiga nka kibiri wagiye kugihiga ukabuze kuri gitahana nukarangiza ubushije kabisa ugataha ntacyo. Madamu wagiraga ati ngiye kandi nzigendera nanjye nukuri nugenda nzashaka undi ibyo byo rwose icyo cyukimenye nugenda nzashaka undi. Ikiretse Imana ni imanuka kandi ikamanuka n'inkota ariko kumanukana byo kwanga irambwirisha amagambo ikamanuka n'inkota ntabyo kumubwira sheri wihangana ariko sheri nangane se sheri wanjye ko dukunda nubizi ko ntarakubwira nabi nimbiza ari kumereye nabi ugacika ukiruka nukuri nzashaka undi. Icyo rwose ukimenye ntikiretse Imana nizi ikanzirika byo kunzirika rero nuguma tuzabana
kandi nugenda nzoshaka undi rwose icyo ndakikwemera Yeah. rero hari igihe n'umudamu yapfa ugashaka undi Yeah. ariko hari abahanuzi bakuze hari umuhanuzi ukuze twahuriye ahantu umaze no kwigisha rwose atapose ati nubwo umaze kwigisha ati ndi kubona hari imbaraga ishaka kurwanya ngo uzashake bwa kabiri ati kandi kuriya mudamu wawe hariho umugisha igitigiri nubona umuvuye ukajya ku wundi uzamenya ko kabisa uzaba utandukanye n'umugisha ni ukuri ibyo bintu yari abimbwiye maze iminsi 3 ndikibaza ndiko mana reka nkubaze ubundi uyu mudamu wamucika ubundi ko mbona bitari kuvamo neza kuko ntabwo nicyo mba namutwaye sinamuciye inyuma ntiyanciye inyuma ariko mbona ari danje hasi hejuru ariko nukubera iki nukora iyo rosha mudamu atariye nawe inzara ya nukora ntabwo byoroshye erega si umudamu gusa burya nawe utariye erega noneho njye nkabwira imana ariko rero uyu mudamu wasanga aho kugira ngo njye mustresse rwose mubuze amahoro mu mutwe wamukatira umuntu arambwira ati ari ibitekerezo bikuzanamo kugenda ari icyaza impamvu yari yose yatuma utagumana n'uyu mudamu uzamenye ko uzaba ucitswe n'umugisha mu magambo makeya umutima wanjye ntihaniravuga nti ubundi se najyagahe niko nemera ko umuntu agenda yayibajije kandi ikabirangije kumpakanira ariko hari umuntu uri kumwe kutwumva kubera imyizerere afite witabaye ubundi se bwo bitagombera ubwo buhanuzi haraho ijya ibyemera ngo iki nabonye aho Imana iha umuntu undi mugabo afite n'ubundi bataratandukana cyo koze kwa kundi abantu baba barasepaye byarapfuye urupfu bamaze imyaka 8 ntawe urundi yo niyo divorce ikomeye rwose noneho ukumva umuhanuzi araza avuga ati wa muntu we Imana igiye kubakira urundi rugo kandi rukomeze irushyigikire ariko nyine wandi ufite imyizerere yakwe muri rya dini hahandi ahita avuga ati ibyo ntibivuzwe n'Imana ibyo birahimbwe ariko njyewe anize kutaba mu mfundanwa no mu mfuruka y'idini imwe runaka abo nkavuga ngo turebe icyo Bibiliya yigisha kuruta uko wambwira ngo iwacu tubyizera gutya kuko mubyizera n'ukuntu mwarebye n'ukuntu mwabyanarije ariko bishobora kuba turebye muri Bibiliya twasanga hari ubundi buryo byakorwa cyane wenda bijyanye n'igihe tugezemo nk'urugero wenda ibintu byo kwigisha abantu amezi 3 ngo abone ubabatiza sinzi uko byaje Yesu we yakwigishaga ku mugoroba agahita kurubatiza warizeraga agahita kudubika ba Paulo warizeraga bakakudubika ariko ubu ngubu wiga amezi 6 sinanabirwanya ariko ku rundi ruhande haje utabigisha amezi 6 nabyo ubigisha 6 ntamurebe nabi ikindi ibintu byo gutenga batengaga mu iteroro rya mbere Yesu akiza gutengera umuntu muri Kigali sinzi ngo abantu bananiwe kumva ko uyu munsi dufite iteroro ryo muri 2020 kiriya gihe itororo ryatengaga umuntu ko ryavugaga ngo ubwo Kristo ari nkaho ari message je nshyashya nihagira umuntu ukora agakosa kakamenyekana muri societe tugaragare nkaho twitandukanyije nawe kugira ngo hatagira uwasosiya iki kintu cy'u Kristo nk'urugero umuntu ari kuzana ubutinganyi mu itorero rya mbere bagomba gahita paf tenga ariko no kuri bizanye mu itorero shumba abana najya nkwigisha bwa ibintu Yesu ntabyemere ko ntabwo nakwirukana ntabwo nakwirukankana n'ibyo byose byabamwe inzoga nazagize ngo hari abantu nzi baba mu itorero twemera twubaha ry'umwuka ryitwa ADPR bayisoma my friend ariko ikibazo bananiwe gusohoka muri ADPR ngo babisabande bananiwe kureka inzoga bananiwe kumesa kamwe barayicurura rwose barayicurura ariko akayifatira mu kantu k'akamverope ukuntu no hari ukuntu hariho ntazi kubera ko ari mazina aremereye muri iryo dini Mukarama we yafataga Sprite akayishyira hejuru ku meza hanyuma yegereye ku idirishya ahantu hari habaye ikiriyo bakayicisha mu idirishya iri mu kamverope akayifatiramo hasi Sprite ikagaragara ariko Sprite itagabanyukaho none abantu bakanamucunga bacunga yuko amaze gufata presiyo bakavuga ati ariko ya ndirimbo yawe yakaga wayidukubitiyemo iriya yaratwikaga ati yidushiriramo ati kariya agahita agashyiramo bari barimo kumuninura ko yaza umuntu kari kuyinywera mu gipapuro Yaje bwira abantu nkabwira niba umwaje peruka ari umukobwa wikambara ipantaro seriously na amabwiriza yaho amategeko n'amabwiriza byubahirizwa nimushaka kwambara ipantaro wasohotsemo ukajya aho bazambara ukareka kubangamira bene data hari ibintu tugomba kugira kuko Imana nayo discipline irazubaha bene reka bo bafashe umwanzuro wo kutanywa inzoga bawufata nkabo atari uko Imana ashyize iryo tegeko bo bawufata nk'umuryango wa reka
itorero ryaremeje ngo tugiye kujya tugurisha ibyacu dushyire hamwe wasanga nta nano bibiri tubwira ko ari ijwi ry'Imana ryabibabwiye ariko Ananiya na Safira babirenzeho irabica kubera yuko iyi tsinda ry'abantu 30 bavuze ngo tuzajya duterana twambaye dutambaro wowe uje utambaye agatambaro n'Imana yagutsibagura kuko iryo tsinda umwanya ryabyemezaga ubwo n'Imana yashyizeho kashe nta bindi ari nabyo abantu bamwe bakerenza ibintu bita abashumba n'abayobozi Imana barashyizeho ariko bari abantu bashaka kwica bagashyiraho ikintu kitavuye muri Bibiliya ariko bakabona aricyo gikwiriye yohoho kugisitaraho bikakubuza umugisha kugisitaraho bikakubuza pfuna ruguru kandi ari abantu bagishyizeho simple kuko Imana yubaha inzego z'ubuyobozi yashyizeho ariko twebwe tuba twagiye ngo ubuse ngo mu byanditswe ngo ubuse ngo ntabibonamo ngo ubu rero nge sinzabigenderaho kubera ko mbese ukabona twabaye abantu badashaka kugandukira ubuyobozi bw'itorero dushingiye kuri biriya na biriya Mutabazi navuga iki uri muri ADPR ugasha nose ndagushumbye ugomba kumenya ko uko byabiri kose wenda mbikubwire kugira ngo utaza tunga urutoki mwene so udateranira iwanyu ariko simbikubwiye kugira ngo uzabirengeho uri ahantu bitemewe ntabwo nabyo ari byo abantu bajya bakurikiza ubuyobozi rero mu by'ukuri navuga ngo tugomba kuba abanyamwuka nicyo kintu nabonye itorero rikeneye naho abantu bari hanze haba gutagangaza abana ati guhaye urugo utuburiye uriya si uwanjye ko nawe byari bimaze iminsi bikwiruka mu bwonko ariko umuhanuzi mukuru wakabona yuko urabona icyo nishatse gusobanura wenda kugira ngo tutaza kuba twagiciyemo umuhanuzi w'umwana agira gutya akabona amashusho amuciye mu maso ndi gukora uko umuntu yambaye agatimba agahita agarukiraho none ariko umuhanuzi mukuru we aribaza ngo ubu bukwe buje bute agahita abona yuko hariho umwuka ushaka gutuma urugo ufite rwigirayo ukongera kubaka urundi noneho kandi akabasha no kumenya yuko nta mugisha ubirimo urabona ko umuhanuzi mukuru Paulo gayo yaravuze ngo bazakuzirika aravuga ngo no twe twiteguye no kuba twapfira uretse no kuzirikirwayo urebye abantu batanakurikira strategy y'uburyo Paulo yabwirizaga yajyaga kwifungisha bishaka ko yashaka kubwiriza ubutumwa hereye kwa Kaisari avuga ati ntabwo ndi kunagera kwa Kaisari ndagenda mfunzwe mbwiriza abasirikare ba Kaisari bamfunze bakira gakiza niyo mara kwakira gakiza bazabwiriza aba generali babo nzashiduka na Kaisari namushyikiriye none ku buryo Paulo yabonaga yuko azazirikirwa i Yerusalemu ariko agahita abona ko azaba ari opportunity yo kugera kwa Kaisari none umuhanuzi w'umwana we ntagirenza amaso kuzirikwa ngabona uburyo umusirikare kwa Kaisari azakira gakiza uburyo bizatuma n'umusirikare mukuru yakira gakiza n'umurinda mukuru wa gereza uburyo ibyo bizabyara gakiza hejuru mu buyobozi bwo kwa Kaisari undi muhanuzi narabaye kuko we yari umuhanuzi wakabaye ari mukuru ariko ahanura cyane yarambwiye ngo ndi kubona angel one day yavuga mu cyongereza ko twari Uganda ngo ndi kubona one day uzaba prime minister premier minister mu Rwanda narabwiye na poso nikuko turi twenyine reka nkubwira aho hantu ubirebye nabi ndamyaneka nkubwira n'ukuntu bikugendekeye ubonye amashusho hari ijwi wumvishe ati nta jwi numvishe ni sawa ntiyuza ko mbeshya ko ari ijwi wumvishe ariko umbeshye rero ntabwo nzigira mba premier minister mu Rwanda niyo napfa imyaka 2 nzarinda pfa ntabaye uwo nguwo ariko wowe ubonye amashusho akoze gutya na gutya interpretation yawe personnel nabw'Imana nyine bwa nunyereka ikintu cy'amashusho ntushyireho ijwi sinzakivuga kubera iki kubera yuko nshobora kukubona muri gukora ubukwe ni mu gatimba ariko nyihita nkubwira Imana igukoreye ubukwe kandi hari ibindi bintu bivuze Yohana yaravuga ngo nagiye kubona mbona abantu bahagaze ku nyanja y'ibirahure ngo ngiye kumva numva ryajwi ryavuganaga nanjye kuki yari yabonye abantu bari ku nyanja y'ibirahure kuki Imana itabifungiye aho ngahite Yohana yandika ati ko nabonye abantu bari ku nyanja y'ibirahure ati mwabarokore mwe ahubwo yavuga ngo nuko ijwi rivugana nanjye rero abantu bahanura rwose bashyiremo akantu k'agapoze n'akariro gake na feriho gakeya bajye bavuga ibyo bumvishe ijwi rivuga ndetse babashe kugenzura neza no guhinyuza kandi kiri nkunda abahanuzi nka Samweli Imana ibwira ngo jya kwimika ati nukuri bamvuna niyo mpamvu nanjye Imana ntago yambwira ibintu byose iri mu ijuru ngo ngiye kubikora mu isi gutyo gusa nirukanze niho Imana yamubwiye ngo fata imfizi ugende nk'ugiye gutamba iyo rero ubu ntagurutse ngo ngewe ngo imvura ariko ndabona abantu basigaye baraciye akenge nta muntu ndongera kumva na stories z'imvura kubera ko mu myaka yatambutse message y'imvura yarahitinze no muri gihe cya corona abantu barabyihagishijwe ariko
ngo imana ari ukuntu umuntu ashaka gufata ibintu byose bakabibyaza message hagira kaga kavutse ati buriya ni message. Ibi bintu rero biri ahangaha reka tuvuge iki ngiki sinababwiye se ko Mutabazi ashaka gushyiramo akanyoma atabizi nawe ariko uri kumugenzura wasanga hari akanyoma ufitemo utabizi ariko dukeneye kubirwa n'umwuka w'Imana. Ikindi dukeneye gusoma Bibiliya, dukeneye gusoma ijambo ry'Imana. Oyize muri byabaye nkaho bari improvise kuza muri iyo sanse tutigeze tuganira kwiganamo ariko ntacyo ubwo byaje bifite uwo biri bufashe kugira ngo tutavuga ibintu bidafite conclusion ari yose. Buri wese nayibarwa n'umwuka. Amen. Kuba umunyamwuka no kumva ijwi ry'Imana no kumenya iby'umwuka si ibya pasiteri, si ibya bishop, si ibya profete, si ibya apotre runaka, ahubwo buri muntu wese akeneye kugera ku kigero byibuza naho umuntu yakubeshya ntumve ijwi kugira ngo arakubeshye byibuza wumva mu mwuka wawe hariho ikintu gisa n'ikitemerera iryo jambo avuze kwinjira mu mutima wawe, kandi abantu bagire kubaha icyo kintu kugira ngo nubona ko hari umuntu umukozi w'Imana ureba gutya. Nigeze njyanda byibuka cyaranye n'umwana mu mwuka, hari umuntu w'umurangi ariko nkabona abwiriza akoresha Bibiliya, njya guteranirayo buryo uko namurebaga nkumva umutwe usa n'ukumeneka, nkumva sindi kumwishimira, nkumva umutima wanjye n'umwuka wanjye nibyize byemeranya nawe. Noneho ntashye batangira kunyirukana n'imyika y'abarangi batubasengeye mu barangi. Kuminza gusanga nubwo waba uri umwana mu mwuka, iyo umwuka wuriya muntu udaturuka ku Mana urabyumva. Iyo message ya muntu ari kurekura ari amanjwe n'ibintu biraho by'ibitapfu biraho nabwo urabimenya burya. Iyo ari utuntu twa blague yararimo tudafite guhishurirwa nabwo urabimenya. Ariko ikibazo turabyumva muri twebwe tugakeka yuko ari ugushaka wenda gukekera umuntu w'Imana nabi, tukabyima agaciro kandi Imana yarishatse kutuburira no kuvugana natwe. Rero mu by'ukuri iyo message turutse ku Mana urabyumva, iyo ijambo riturutse ku Mana nabwo urabyumva. Iyo kandi nabwo ari ibintu biraho byo gusobekeranya no kwegeranya no kudodadoda nabyo ukabyumva. Ndabyibuka hari umuntu nigeze numva ari kwigisha inyigisho y'ubuntu, umva mu mwuka irimo, nza kumva n'undi ari kwigisha ubuntu, numva ibintu ari kuvuga ari kudodadodekanya kandi harimo neza. Si ikibazo cyo kudodekanya, hari n'ikibazo cyo kwitwikira ibyaha kugira ngo ubwirize ubuntu. Petero yabivuzeho mu rwandiko rwa 2 ibice 3 mu kugira neza ko umwami wacu nagakiza nko muri datukundwa. Paulo yabivuze mu nzandiko ze zose abwirijwe n'ubwenge yahawe, ngo ariko mwirinde ngo mu nzandiko za Paulo harimo bimwe bigoye kubisobanukirwa, iby'abasuka abagoreka bahindagurika nkuko bagenzi byanditswe bindi bakizanira kurimbuka. Ngo ariko mwirinde ngo kugira ngo mutayobirwa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu. Mu by'ukuri hari umuntu ubikora ukavuga uti iki ni ikinyabyaha gishaka kwisha inyuma ya message y'ubuntu. Hakaba n'undi wumva ukumva ni ubuntu ariko buvugiwe muri dimension y'umwuka kandi y'ukuri. Rimwe na rimwe ukabana kumva ibintu bajyaga kuvuga byagega kuba bimwe, ndetse rimwe na rimwe ugasanga yagiye asa n'ubiteruriwe. Ariko akenshi uzabigirwa n'iki? Hari n'abantu bakunda kumbaza ngo wamenye ite ko umukozi w'Imana akoresha imyuka y'ikuzimu. Ikigarangara batipa ari gukoresha imyuka ya Nigeria nubwo nta Mana yantumye kuba denonce, kandi ubwo kubita ibintu nge sinanabikora. Ariko reka nkubwire bari gukoresha imyuka y'ikuzimu my friend. Ubundi kera babanje badutekinika babeshya, kubeshya babivuyeho bari kugenda bakagura imbaraga bye live. Mbere baragufataga gutya agakandiye imitsi uhagaze agasunika inyuma ukagwa. Ubu ngubu barakureba gutyo urakaguhuha tap kupeta hasi diakoni tagufata ukabanza kabongosho hasi nyuma gakabyimba. Urabona babanje babitekinika. Ubu ngubu noneho bazana urubaraga rwanya rwo rutari tekinike uzuye. Babanje umuntu agenda akabaza so wanyu na nyoko wanyu na nimero zabo, akaza yazanditse kwa papuro, akaza kuzita iyerekwa. Hari abandi bari kugenda akazana nimba turayita amavuta, nimba turayita impigi, nimba turayita ariko akabizana biririyo ku buryo akubwira nimero yawe, akakubwira ya so wanyu, akakubwira ya nyoko wanyu, akakubwira n'amazina ya anti neza, abantu bagatangara. Hari umuntu wese nk'urugero, hari umuntu wari uvuye kubwiriza ku mucyo, kuko abwiriza benshi nta muntu amenya wari we. Umuntu aramuhamagara ati numva ufite amavuta adasanzwe, ati ndashaka nsengere. Araza bari mu modoka y'uwo mudamu,
umudamu avuga ati afite ikibazo mu ivi nimba ari abantu bandoga simbizi afata amazi ya Nili baguze afunze ayafungura undi areba ayasuka ku ivi ahinduka amaraso nkayo kwibagira undi afata umuswara akajya hanagura amaraso ayabona mugore biramucanga biramurenga ati na mavuta na nyinisi kabantu bizana bacanga dore ikigali abantu bakunze igitangaza kuko abantu bakunze ibitangaza nyine uje bifite niwe birukira bemera n'ibindi hari n'undi nawe babwiye ngo afata amazi ngashyiremo ikiyiko cy'umunyu gasuke mu mutwe yakaraba agisukamo y'amazi ahinduka amaraso arakaraba biramucanga ahamagara akoze Imana ababwira ati byandenze ati nayasutse ari amazi n'igihe wayisukiye nta wari undi iruhande. So mu by'ukuri rero hariho abantu bari gukoresha imbaraga zikuzimu bakoresha ibitangaza mu izina rya Yesu, ariko njye nabwiye abantu nabaga natazagira umbwira gushinja umuntu mutunze urutoki kubera yuko Imana irazi kamvugisha ibindi nimba ibitinya kumbwira ko bishop ntuza akoresha izo mbaraga cyangwa se potre ntuza cyangwa profete ntuza nimba ibitinya nimba ibyibuza tubyubahe kuko yabyibujije nimba yanze kubimbwira ibizi kuko ibyo byose nimba yikoresha bizi nuko ibona bitandeba nuko ibona ibimbwiye byateza akaduruvayo karenze uko yabireka mu by'ukuri kandi nimba Imana itakubwiye ikintu ngo ikwereke mwiyerekwa w'igihimba kandi nimba wenda hari ibintu uri kureba ukabona wamukeka iryo keka ntabwo ari impamvu yatuma watura izina rye pe. Icyakora wabwira abantu uti namwe mubigenzure, hari ijambo Paul yavuze ndamukunda avuga ngo ibi ndabibabwira ariko namwe mugenzure nk'abantu bari mu bwenge. So mu by'ukuri nabwiye abantu ndababwira ngo iyo umuntu akoresha imbaraga zikuzimu ntiwatinya kumumenya. Iteka haza guteraniriwe abasambanyi kandi baza uretse nawe kubasambanya ngo bagahora bafashwa ngo bagwa hasi, wasambanaga rimwe mu cyumweru agasambana gatatu mu cyumweru, inshuro zikiyongeraho kugabanyuka. Ubundi umuntu urimo Imana Yesu ntabwo yigeze ajya kwa Zakayo ngo amubwire ngo mwihane ngo Zakayo ngo wambuye abantu ya amavuta ari anointing iri muri Yesu yateye Zakayo gukurwa yumva aravuze ngo ariko ubu ngubu yagenda ntatuye yagenda ntaretse kukwambura abantu. Nuvuga ngo nimba ufite izo mbaraga zitura abantu reka mbyemere. Nigeze mbaza pere spirituel wanjye yitwa Bishop Tumugishe James aba muri yo bita PG Pentecostal Assemblies of God Uganda. Ndamaza ni ibintu byakoze Imana batura abantu hasi ubivuga hiki. Arambwira ngo nari nzi ko ari ibintu bitaro byose byaba abari ibituruka ku mbaraga zitari iz'Imana, ati kugeza ubwo nanjye byambayeho nikagira inkuru kuko ni umuntu yacuruzanyije na muzehe ku bwa Idi Amin. Bajya dutera stories ukuntu bagiye bakubita abasirikare ba Idi Amin bagiye gucuruza Uganda we na muzehe wanjye. Urumva bacuruza kera. None ariko uwo Bishop Imana namuhamagara muri za 70 na kangahe muzehe we yibere mu Gatolika akajya ati Imana ni kiriza ni mitunganye Gatolika ibyo bintu byahozana ngo wabonekewe ati ibyo bintu n'ubuyobe. None akavuga tukava mu bucuruzi sha urumva yavuye mu bucuruzi ari umucuruzi ukomeye ufite n'amamodoka mu gihe cya za 70 ajya gukorera Imana. Muri 80 kangahe yatangiye gusengera sida zigakira, abantu bataranamenya ko yitwa sida, ariko icyo gihe azisengera zirakira. Urumva yakoresheje ibitangaza muri icyo gihe. Yigeze anambwira ngo yigeze ahura na Kayanja baraganira aramubwira ati igihe wakoreye ibitangaza muze twe nta nubwo twari twakageza aho tugera, ati Imana gukoresha ibintu bikomeye muri gihugu cya Uganda. Urumva ni umuntu w'amateka gusa nanone utafite izina riremereye cyane, ariko iyo ugeze nk'akabari ni umuntu abantu bubaha cyane cyane kuri icyo kintu. Urumva umusaza w'imyaka 70 usenga akirukana dayimoni agakubita ihembe. Burya n'ababeshya buri akunda kubeshya abasore. Muri ya message mpaye n'umusaza ngo ndakwizera ko si yo musore, ariko suka abasore bose babeshya, ahubwo abari mu myaka ishobora kumupusa gukora ibintu ngo bamwemere akora ibintu babone karenze. Umusaza arambwira ati nigeze umunsi umwe kwa mfite urugendo, noneho ngo umudiakoni araza ndambika ikiganza mu mutwe ngo reka dusengere bishop wacu ngo konka bishop ngayine ngo bujurizi ngo naza kuza ngo aheru ngo twaza ngo kumushabira. Ubwo ndi kuvuga ko Kigali ariko narangiye ndoza igice wa muvandimwe we ngo umudiakoni yamurambitseho ikiganza. Bishop anapfukama rwose hasi, umve ko ari umugabo wicisha bugufi, apfukama hasi. Reba nkumvishe ngo umugabo uri ku rwego rw'amavuta ya Bakayanja apfukama umudiakoni amurambikaho ikiganza. Ni umugabo wicisha bugufi cyane, ariko mu mudiakoni yabaye kimukubitaho ikiganza ngo yumva uwo mudiakoni aguye mu ntebe za plastike zari ziri mu ngune pfo arikanga nawe.
imana ihita ivugira muhanuzi wari uraho ngaho arababwira ngo n'ikindi gihe ntimuzongere gusengera umuntu ukuruta muri dimensiyo y'amavuta n'umuhamagaro umusengere mupfukamisha umurambitseho ikiganza ati kuko hashobora no kuzapfa umuntu hano yishwe n'amavuta. arabwira ngo nicyo gihe nari mbonye umuntu imbaraga z'Imana zimutupa zikamutera kure. Ariko nanjye mbibona ukuntu abantu bagwa byo by'iyi minsi ati birimo tena ati ndabyibaza ariko nanjye icyo gihe naratangaye ndatungurwa mu by'ukuri rero. Ubwo nari nshatse nko kuvuga aho ngaho ngo iyo umuntu harimo imbaraga z'Imana naho abantu bagwa ariko kwagwa kwabo bigenda bibakamuramo bwa busambanyi ntibibwongera birabigabanya bigenda bibakururira ku mbaraga ituma bibihana. Rimwe na rimwe nabyo nkunda kubwira abantu ngenzi abakozi b'Imana benshi bigisha grace iyi ngiyi Kigali uvuga bakagutera imijugujugu ariko abantu bakaza barabasambanye bakava mu busambanyi bakabureka. Ikibazo iyo grace yawe wigisha uwaje ari umusambanyi akamara imyaka 5 ari umusambanyi niyo ndi kwibazaho kubera yuko Yesu yigishaga grace. Abantu bari bagiye gutera umuntu amabuye akababwira ati namwe mwarabikoze utaragikoze nawe ari mutera ibuye ariko bagenda akabwira ati nukurogenda ntukongere gukora icyaha kundi. Urabona ko grace niwe yaherewe siyo ndwanya ikibazo iyo grace yawe ituma abantu ibageza ku gakira ibageza ku gukiranuka. Kuko Paulo ageze avuga ngo kuko nanjye nababariwe kugira ngo nkiranuke kuko nanjye nahawe agakiza kugira ngo nkiranuke ariko nanone ntugukiranuka kuko umeze nkaho uri kugura ijuru. Abantu nibadacika kuri ingeso yo gukiranuka kuko bari kugura ijuru nabo bizababera ikindi kibazo. Ubu n'uvanga abantu benshi babaho mu bwoba kubera yuko hari n'igihe umuntu aza mu rusengero agashaka kubwira ngo nguriza 10,000 kuko ari kuvuga ati nutabinguriza ndahita ngushinja yuko mbese umukristo atagakoza ariko agasa n'uri kugushyira mu igerageza kugushyira muri manipulation nabyita gospel in secret cyangwa secular in gospel. Kuko impamvu habaho ukugusenyana guhigahigana kutemerana ibi ngibi ntago byakagombye kuba mu murimo w'Imana. Ahubwo mu murimo w'Imana mu kimana yadutumye guhuza no guhugurana no gufatanya ntago yigeze dutuma kumenya ibyaha by'undi muntu. Ibyo mperutse gukoresha ikiganiro n'umwaposo umwe namwe kuki mu nsengero habayeho ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha nicyo kintu gikenewe ariko mu kuri abantu bamenye ngo ntemerane ahubwo kitagenze neza mu hugure musange kuruta uko njye kwirirwa ndi kugusenya wa mugani bikisha ku muntu kubera iki ndashaka kuvugisha ku muntu kubera iki nituvuge Kristo kuko niwe ukwiye kuvuga tuvuge ibihembura imitima tuvuge ibindi bintu. Kandi hari ikindi kintu ngewe ugigishije uravuga uti ngewe ntago nshobora gusohoka mu rusengero ngo muri kintu cyamfasha. Reka dusenga twaganiye kuri byinshi twakomeje ku bintu bitegeye bitandukanye nk'uko umwuka yabishimye ko bikorwa kubera ko wenda hari abagushwaga na bimwe hari abandi barabaye abacamanza batemerana n'abandi twagiye dukomeza kuri byinshi nubwo twakomeje kuri byinshi ariko natwe twabaga ngo uyu mwuka reka natwe tutadutwara ngo tugeze aho tutagomba kugera. Niyo mpamvu wumvisha yuko ntawe twatunze urutoki ntawe twafatiye isaha yose ngo tumwicarire ahubwo twavuze ngo ni gute twabasha kugira ubwenge mu gihe nk'iki. Wenda hari n'ikindi gihe nzagaruka navuga ni gute wabasha kumenya umuhanuzi ukubeshya kuko hari n'igihe nawe kubeshya atabishaka nabikomojeho we niko ishirirwa rye ringana nawe si kubwe nawe si we yabibonye atyo ariko ntiyaje kugera aho yagomba kugera nk'umuhanuzi. Ibyo byose rero tushobora kuzagira igihe cyo kwivuga ariko reka dusenga Imana ikomeze kugukomeza Imana ikomeze kuguha kurobanura ibintu n'ibindi Imana igufashe kugira ngo buri muntu wese uguhagaze imbere agabura ugira icyo wunguka. Ntago Paulo abwiriza nka Petero ntago Petero abwiriza nka Paulo ntago Tito yabwiriza nka Timoteyo ariko ubutumwa ni bumwe cyangwa se ikigamijwe ni kimwe kandi bose n'Imana yabahamagaye. Reka dusenge. Uwiteka Imana turagushimye turaguhimbaje uri Imana nziza dusengeye amatorero mu Rwanda yose yemerewe kuhakorera ndetse n'ahakorera dusengeye abantu bafite imihamagaro itandukanye kugira ngo bahurize hamwe mu bumwe kandi bemerane bahuze imbaraga. Njya gusenga nkavuga ngo ndifuza kuzabona umunsi umwe ADEPR kubaka Anglikani ikayiha amabati niyo yaba 5. Njya mvuga ngo njya nifuza kuzabona umuntu yarashumbye umuntu yasohoka agiye gutangira ministeri akamuhesha umugisha akamubwira ati icyo uzabura uzakimbaze imyaka yose wakoreye munsi y'amavuta yanjye
wubatse iyi minisiteri, wubatse iri torero, ntamukurikiza imijugujugu. Iyaba twemeranaga, iyaba twahuzaga imbaraga. Ijambo ryawe rirambwira ngo dorere ngo erega ni byiza n'ibyikundiro ko abavandimwe baturana bahuje, ngo ibyo bimeze nk'amavuta yasutswe mu mutwe wa Aroni agatemba ku misozo y'imyenda ye agasemba no mu bwanwa, ngo kandi ibyo bimeze nk'ikime cyo kuri Herumoni ngo gitembera ku misozi ya Siyoni kuko ari Uwiteka yategekeye umugisha. Ndasengera umwuka wo guhuza, ndasengera umwuka wo guhuza mu ngo. Twavuze ku bintu bya divorce, ndasengera umwuka wo kugira ngo abantu bahuze mu ngo, ko naje gusanga Satani ari gatera ntacyo mupfuye, nta kihari gifatika, ariko akabahuza, akabakocoranya, imitima ikajya kure. Ndasengera abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye mu ngo kugira ngo habeho umwuka wo guhuza, habeho umwuka wo gukundana, habeho umwuka wo kubabarirana no kwihanganirana, si uko amakosa atakorwa. Ndasenga kugira ngo abantu bafite ibikomere bigiye bitandukanye kubwo kutemerwa, bafite ibintu byagiye bibagora cyane, kuvuga ngo ndabona mu rusengero nta wampa ijambo, nta wanyakira, nta wanyemera, narabyaye, hari impamvu zitandukanye, ariko abo bantu nabo bongere kwiyumvamo yuko babasha kugaruka ku rufatiro kandi babasha kugukorera ukanezerwa. Ni kubwa byinshi rero, ariko ndasenze Uwiteka Imana kugira ngo kubw'ubuyobe bugiye butandukanye buri hanze aha ubashe kurinda abawe. Urufatiro rwawe ruracyariho kandi rwanditseho ngo Uwiteka azabe, kandi ngo rukanandikwaho ngo uvuga izina ry'Uwiteka mu kanwa ke ave mu bidatunganye. Si ukubikora kuko atinya yuko yarimbuka, si ukubikora kuko ashaka kubigura ijuru, ahubwo ni ukubikora kubera ko yamaze kubabarirwa kugira ngo akiranuke. Nyemerera rero Uwiteka Imana ubwo buntu bwawe buhesha abantu gukiranuka no kubaha Imana no kwitondera amategeko yayo, butahe ku bantu kandi bube muri bo rwose mu buryo bw'umwuka wera. Kundisha abantu ijambo ryawe, ubaha umwuka wawe utuma barisobanukirwa, kuko ibyigishwa uyu munsi ni byinshi, ibinyoma birimo ni byinshi, ibyakangiza n'ibyagira ingaruka ku bugingo nabyo ntago ari bikeya. Ariko ndasenze kugira ngo Uwiteka Imana uduhe umwuka w'ubwenge, uduhe kuyoborwa n'umwuka wawe, kandi uduhe gukunda ijambo ryawe, kugira ngo ahari n'uwazana ikinyoma kitabasha gutambuka, ahubwo tugihagarike hakiri kare, tugikeke hakiri kare, tubashe kukigenzuza umwuka n'ijambo, kandi tubashe kugitahura. Ikiruta byose uduhe kwemerana no kugaragarira abaturebesha amaso yabo yuko duhuje kandi twunze ubumwe. Soza nibutse ijambo riri mu rw'Ikorinto aho Paulo yavuze ngo iyo ngize umuntu mbabarira ikintu nkimubarira imbere y'amaso yanyu ku bwa Kristo, ngo kugira ngo Satani atabona icyo adutsindisha kuko tutayobe imigambi ye. Nyemerera rero Uwiteka Imana Satani adakomeza gutsinda mu gihe nk'iki ngiki, kubwo guconcomerana kw'abantu. Nze kuri YouTube mvuge kanaka nsenye kanaka, niyigisha ngaragaza yuko we ari umuntu ukorera shitani, nawe niyigisha angaragaza ukundi, inyamara twese twarahamagawe n'Imana imwe. Satani waba arimo adutsindiye, abafite ibyo arimo adutsindisha, abafite uburyo arimo adutsinda ibitego, abafite uburyo arimo agumisha abantu batarakizwa mu kudakizwa kwabo, ngo n'abariya se ntibirirwa barwana, n'abariya se ntibirirwa hari uwemera undi. Mwami wanjye ndasenze kugira ngo umwuka w'ubumwe mu matorero uboneke, umwuka w'ubumwe mu bakozi bawe, abahanuzi bahuze n'abashumba. Uwo mwuka urakenewe. Umushumba ntaca ahangaha n'inyega abahanuzi ngo n'abahanuzi baca baninyega abashumba, ahubwo bahuza imbaraga, bahuza amavuta, kandi bahesha umugisha itorero ndetse n'abari hanze yaryo. Ndagushimiye ko mfishe gusenga kwanjye, sengeye abantu bari mu ntege nke z'ibyaha, sengeye abantu batarakizwa. Bijya bibaho mu gihe nk'iki umuntu agakurikira YouTube agakurikira ijambo ariko abizi neza ko atarakira Yesu Umwami n'Umukiza. Abo ndasenze kugira ngo nabo mu gihe gikwiriye umunsi wabo kwemererwamo no kwakirwa no gukirizwamo babashe kwakira agakiza kawe ku buntu. Kandi asenze kuri abo ngabo batwaza igitugu n'imbaraga z'ibyaha, kugira ngo Uwiteka Imana bongere gusubira ku rufatiro neza, kandi bongere kwakira imbaraga zawe zibahesha gukiranuka kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze ko wumvishe gusenga kwanjye, urakoze ko wumvishe kubyo sabiye umuntu wese udukurikiye, sabiye yica no kwaguka mu izina rya Yesu, ngo abakiriye ibyiringiro yuko naho igiti cyaba cyaratemwe cyakongera gushibuka. Ndatura ayo mavuta kugira ngo yaba mu buryo bw'ubugingo